Komera, Imana irakuzi. Amasengesho arimo usenga nayumvise, numvise urimo usenga, ariko icyifuzo cyawe Imana iracyumva kandi. Ariko baganiriza iki se? Nyine ku bintu bya Yesu, Imana ijya idufasha kugera no mu kazi kacu. Kabisa nari mbizi. Nari mbizi nta kindi kiganiro agira. Nawe uragikunda icyo kiganiro. Ibi bintu binahoramo, kino kintu rero mubajije, nta kindi kiganiro ugira uganiriza abana? Ubu ngubu nicyo kiganiro cyonyine yumva yabaganiriza. Ariko nari mfite ubutumwa bw'umwe muri mwebwe. Nabibaza ubu nawe araje ngo ibintu ubwo by'Imana. Imana ahora buvuga mu ibanga. Ni ubwanjye Imana yambwiye ngo uyu muvandimwe yaguye mu cyaha, kandi icyo cyaha waguyemo hari umwana w'umuhungu wabyaye, kandi uwo mwana w'umuhungu wabyaye hanze bagiye kuzanya kandi icyo cyaha wakoze. Se ubyaye yaciye inyuma umugore, niyo mpamvu. Ariko se uriya mwana muri numvise bavuga ngo wabyaye hanze? Reka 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 reka, uramenye, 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 biriya ni ukubeshya, ni uko nta mwanya nari mfite. Ubundi uriya mugore bavuga ngo Imana ngo iramubwiye mu rugo, rero mu rugo ibibazo biri mu rugo, ubona wa mugabo we ubu rwose umva bingeze hari umugore, ibintu byandajya gusenga, byandajya gusenga, ndasenga, bya ibintu byo mu rusengero, ibintu by'Imana mu rugo iwanjye byabaye ibindi bintu. Urabona se ubundi wowe muburiza iki kujya gusenga? Ariko ubundi kujya, ubundi guhora mu rusengero nicyo gituma Imana ikwemera. Rero nkubwire wa mugabo, inshuti yanjye. Yego. Buri bintu by'Imana hari ukuntu bikoramo. Hari ikintu nashakaga kukubwira kandi kugusaba uruhushya. Mu kanya dufite amateraniro, tugira ngo ngusabe uruhushya kujya gusenga, kujya gusengana n'abandi ba mama bo ku rusengero. Ariko mu rusengero wagira ngo niho akazi gakorera. Buri munsi ni mu rusengero, buri gitondo, buri mugoroba, ijoro, iki. Mu rusengero niwe wimuriye akazi? Mu rusengero niwe wimuriye akazi, ko nkubaza ntusubize? Ariko chéri wanjye, rwose gusenga ni byiza kandi bigira umumaro. Bigira umumaro uwuhe? Ubu byakugiriye uwuhe mumaro? Abantu mwigize abagore namwe sinzi iki, ariko nimubwira ikihe kibazo? Mu gitondo nagiye ku rusengero, saa sita nagiye ku rusengero, nimugoroba nagiye ku rusengero, ejo nagiye muri répétition, ejo twagize ibiterane. Ibi bintu ndabihaze, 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 mbihaze mu matwi yanjye. Sinshaka no kuzongera kumva urimo umbwira ibintu byo kujya gusenga. Gusenga se bigira uwuhe mumaro? Ubu se twe tudasenga tubaye? Reka dusenge, nibigira umumaro, biradufasha kubona ibyo dushaka Uwuhe? byose. Uwuhe mumaro? Uwuhe? Ni byiza rwose, birafasha nawe. Bifasha iki? Uzabibona. Reka dusenge, twubahe Imana. Ijambo Nyine. ry'Imana ryaratubwiye ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Arewe! Tuba dukwiye gusenga kugira ngo Arewe. Uwiteka aduhe ibyo dukeneye byose. Areye! Chéri, jya reka tubikore kuko Yego mwa. bizadufasha. Nye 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 nye, ndavuze ngo guhera uyu munsi, guhera none, uri kubyumva? Ariko uri kubishyira mu matwi? Ndi kubona ntazi ibyo urimo. Uri kubishyira mu matwi? Ndi kukumva Ndashaka untege pe. amatwi, uhagarike ibyo urimo ukora, untege amatwi. Guhera uyu munsi, guhera none, nzongere kujya hano mu rugo nsanga udahari ngo wagiye gusenga, uzambona. Nta soni? Buri munsi, buri munsi, buri munsi mu rusengero. Mu rusengero se wahakura ibyo kurya? Mu rusengero se uhabona iki? Ibyo bintu byanyu mwihaye simbikeneye, simbishaka, sinshaka kuzongera kujya ibintu mbivugaho, sinshaka kuzongera kubishwanira nawe. Uyu munsi niwo wa nyuma, sinkukeneye kongera kumva urimo umbwira ibyo mu rusengero. Simbikeneye, simbikeneye, simbikeneye. Abandi bagore baba bafite umwanya wo kujya gushakisha, naho wowe umwanya wawe ni mu rusengero, mu rusengero. Ntabwo mbikeneye ngewe. Gusa twe abandi abandi babyeyi, aba baturanyi bose se, wa muturanyi wo kwa runa ko atajya mu rusengero, ubona hari ikintu abaye? Ubona mwe mwirirwa mu rusengero icyo mumurusha? Mumurusha ikizi? Ntuzongere kuza kwirirwa undwaza umutwe. Iyo uri mumbwira ibintu byo mu rusengero mba numva urimo ndwaza umutwe. Ntabwo nshaka kuzongera, ntuzongere kugira undwaza umutwe umbwira ibyo mu rusengero, uzashaka abandi ubibwire. Chéri wanjye, umeze ute se? Shasoma koko. Ubwo bwiza bwawe wagiye nyine ubugaragaza abantu bakabubona, ugasa neza cyane kurusha. Bugaragaza gute? Mana, reka rero nkubwire, aha hanze pe hari amafaranga, ariko sinzi impamvu woba wibereye mu nzu, nta handi hantu ujya, ni ukwirirwa umbwira ati wangurije amafaranga, nayo nakugurije ntabwo yanyishyura kubera ko wanyafite, nakubwira ati ese waje nkakurangira ahantu ukanga. Nese ushaka ubwiza bwanjye ndabugaragaza gute? Vayo nyine ugende uhore n'ibisore aho ngaho cyangwa ibigabo biguhera amafaranga, nabona ayo nyishyura kuko nanjye ubu ngubu nari nje kukwishyura. Nese kuza kunyishyuza ni ngombwa ngo unyereke naho nkura amafaranga? None kuko nta handi hantu yakora kandi ukamwunguza. Urumva nta handi ari mu bigabo cyane rwose. Nese ubwo bwiza bwawe uzakomeza ububike, ninde se uzabureba? Ntawe. Rase bindangiye ibifite amafaranga. Aha byiza nyine tugende mu kanya usanga era saa 3 zo kuza nyine uze tugende. Narebe. Kandi ntiwigire ntuzi bya bintu byo kuba ati ntawe bawukoraho ngo witarutse, wapi gukoraho ufite ikintu ushaka. Ubwo niba bawukoraho ukitarutsa, nanjye rero ushaka kwitaza bakubita nk'igishyi, ntabwo nabo baba bakina. Oya rwose ndaza, ntugire ikibazo. Nk'umuntu rwose ufite ati nshaka amafaranga ku buryo yenda nagira umva niyo yaba ameze tukavuga ati ntabwo uyu muntu ngo ntabwo mushaka ngo namwanze, yagukubita. Ndaza rwose. Ntabwo rero abantu bazajya batanga amafaranga yabo ntangiza ngo nayo bagukore ngo bitaze, tuba twaramenyereye. Nyine uze kuza ndaza kuguhamagara ninjya kugenda nawe uze nyine twigenda ushaka amafaranga. Ubwo umuntu ajya yirirwa ahora mu rugo, ubwiza bwawe bundi bushyire ku muhanda bavuga ati cyakoza cyo nabonye umwana. Mana koko nacumuye iki ku bandi? Mana wampaye umwana koko, ubu koko nzahora gutya nkomeze mbe gutya abandi bahora bahetse se? Mana koko ndi kugucumuraho iki koko wampaye umwana nkaheka nk'abandi? Mana uburura dosiye yanjye pe, kuko ndabona warayubitse ubururu. Mire komera, Imana irakuzi. Amasengesho arimo usenga nayumvise, numvise urimo usenga, ariko icyifuzo cyawe Imana iracyumva kandi iri hafi kugutabara. Ni benshi yagiriye neza, ifite ubuhamya bw'ibitangaza Imana yagiye ikorera abantu. Umwana uramubona humura, Imana iramuguha. Uzi ko yamuhaye Hana, byari bikomeye mu kiraba bamumereye nabi, nawe rero iramuguha humura, gira kwizera ko amasengesho yawe yumviswe kandi mu gihe kidatinze uraza kubona igisubizo cy'Imana. Ni ukuri pe, wigira ubwoba kandi humura, ngaho komera komera, reka nanjye ngusengere. Mana nziza, Imana isumba byose, Imana nkuru, usengeye Mireye mugire neza kandi umuhe umwana nk'uko yagusabye. Uri Imana ishoboye kandi igira neza, nyemerera umuhe kubyara aheke, ukuri Imana itanga umugisha. Ndamusengeye kugira ngo umuhagurutse ku ntebe y'igisuzuguriro, Mana umuhe umugisha kandi umurwanirire kuko uri umutabazi. Urakoze ko ubyumvise ubikoze mu izina rya Yesu, amen. Amen. Ndumva umutwe uri kumwe pe. Ubaye iki? Simbi zasanga ari stress. Rero umuntu aba afite stress nyinshi, none se wowe umeze? Meze neza. Uranyishyura. Se wagiye ureka basi mu muhanda? Mbabarira, umva. Ngomba reka kukwishyuza kuko ntabwo wanyishyura nabikubwiye. Okay, basi ejo. Ese uyu munsi turasubirayo? Cyangwa uri kumbwira ati ntiwatinye se? Muraho neza? Yego. Muraho. Amakuru y'iminsi se? Ubona mwari muri kuganira. Twaganira. Nsanze muri kuganira. Nizere ko mwari muri kuganira ku bya Yesu. Kuko Yesu ni umwami wacu. Yaradupfiriye atanga amaraso ye ku musaraba, amena amaraso kugira ngo aronke ubugingo bwacu. Rero mujye musenga mwubahe Imana, nkaho ukora bizinesi yagize Imana bizinesi yanjye cyane rwose. Uyu mwana nawe abashe kubaho agendana n'Imana kugira ngo Imana imunezeze. Karibu sheri wanjye. Yego. Uraho ye mwa. Biriwe nawe. Biriwe neza. Biriwe. Amakuru. Umeze mute? Wowe. Ngenda. Turi kuganira. Mwarimo muganira? Ariko baganiriza iki se? Nyine ku bintu bya Yesu Imana idufasha no mu kazi kacu. Kabisa nari mbizi. Nari mbizi nta kindi kiganiro agira. Nawe ndagikunda icyo kiganiro. Ibi bintu binahoramo. Kintu naramubajije nta kindi kiganiro ugira uganiriza abana. Ubu ngubu nicyo kiganiro cyonyine yumva yabaganiriza, ibya Yesu, ibyo gusenga, mvuye aha ngiye gusenga ibya Yesu. Wajya ushaka ikiganiro uganiriza abantu kindi kitari bitwaye icyako nawe rero ntukagora. Oya, ibi bintu simbikunda, narabimwiyamye ibintu bya buri munsi. Yesu ibyo nibyo biganiro agira. None mbikurya biranjya, ahubwo birenze kunjye, birya nk'igisebe, biranja birambabaza aho buri munsi. Kenshi turi kuganira nyine aje biriwe ni mu kiganiro se kumva muvuga ibintu by'Imana no gusenga ngo bimeze bite, gifashe singo ubwo nyuma ari cyo mufite ikibazo tubasobanurira ijambo ry'Imana. Ikibazo kijyanye n'iki? Ijambo ry'Imana numvaga muvuga ibyo gusenga, nagira ngo nanjye mba ubwo nawe wasanga uri mu murongo umwe n'abangaba ry'Imana. Nkunda ukunda iki ijambo ry'Imana. Iyo numvise umuntu utasobanukiwe ndamufasha, usobanukiwe tukajyana. Ariko rikajya imbabazi ibyo ubundi iyo bavuga ngo ibintu by'Imana buri mushaka kusobanura iki ubwo Imana, imigisha, imibereho myiza, ubuzima bwiza, ubugingo buhoraho, gusoza neza urugendo ukajya mu ijuru, ibyo ngibyo. Kuba ukiriho. Yego. Uburinzi Imana yaduhaye, turi mu burinzi bw'Imana, ubuzima bwiza. None se wowe ujye mubyihorera ngo muri mu burinzi bw'Imana. Ubu muri Imana igira abasirikare. Oya, ibintu by'Imana narabyanze, ibintu by'ibyo biganiro by'Imana simbikunda. Nibyo nahora niyamuye umugore. Ibintu byo kugora buri munsi abwira abantu ngo Imana, ngo ibintu byo kujya gusenga, ibintu byo kujya ibyo ngibyo ni. Ariko nari mfite ubutumwa bw'umwe muri mwebwe. Ubu nawe araje ngo ibintu by'Imana ahora muvuga mu ibanga. Imana yambwiye ngo uyu muvandimwe yaguye mu cyaha, kandi icyo cyaha waguyemo hari umwana w'umuhungu wabyaye, kandi uwo mwana w'umuhungu wabyaye hanze bagiye kuzanya muri cyo icyo cyaha wakoze. Yaciye inyuma umugore, niyo mpamvu adashaka Imana. Niyo mpamvu y'icyo gikombe iragutamaza dushyira ku mugaragaro. Ufite umwana w'umuhungu? Burya wari ufite umwana ukaba utabimbwiraga, ariyo mpamvu mbuza gusenga. Umuhungu, umwana, gusenga. Vuga neza, umuhungu, umwana, ibintu bimeze gute? Gusenga, umwana nako umwana gusenga nyina. Ubwo ibyo noneho umuntu aramenya ari kujya ubuza abantu kuvuga ijambo ry'Imana, ubwo we none ibyo ni ibiki murabona? Imana niyo neza. Niwe murasenga se? Yes. Makuru ni sawa. Mu kazi rero ngo baragukeneye byihutirwa rwose. Usanze bano bene data barimo bavuga ibijyanye n'Imana. Ubwo rero ni ukuri bihangane, sheri mwihangane mukubye muganira n'Imana. Mwabonye rero niko Imana Satani nuko akora, atamaje umuntu yarimo arwanya Imana kugira ngo Imana itazagaragaza ibye mu rugo rwe, none imutamarije kwa rubanda. Nuko Imana ikora. Rero icyo ngusaba, genda wihangane, usenge Imana iguhe gutuza, iguhe kubyakira, hanyuma umugabo Imana izamuha agakiza. Kandi buriya umuntu iyo agiye kwakira agakiza nuko biza, Imana Satani ataramaza kumutamaza ngo abone ko Satani nta cyiza ntabwo yamuvaho. Ubwo rero bisengere kandi ukomeze kwihangana, Imana iraza kubikora. Aha, birakomeye ariko humura. Action. Sheri nyine Kandi nanone urongeye. Kandi ibi bintu byo gusenga, ko nabyanze. Buri munsi uruhushya rwo gusenga, uyu munsi uruhushya rwo gusenga, ubigaruye uti ko twavuganye ko ibi bintu bitazagaruka. Kandi wa mugore urashaka ka munani. Badukwiye gusenga kugira ngo Imana idufashe kandi turerere n'abana. Ariko urabona aba bana wirirwa uta mu rugo batazabibira ngo buri munsi wagiye gusenga. Sheri nyumva rwose. Ariko suriya mwana muri numvise avuga ngo wabyaye hanze. Reka. Uramenye. Uramenye biriya ni ukubeshya nuko nta mwanya nari mfite. Ubundi uriya mugore wavuga ngo Imana ngo iramubwiye yari kumbona nuko no ku kazi bahise bampamagara. Sibyo mbara nkubwira sibyo mbara nkubwira ibintu mwirirwamo mwirukankamo nuko buriya ku kazi bahise bampamagara. Ubundi uriya mugore nari guhangana na ibyo shwi njyewe uko ubizi njyewe uramenye biriya byo ni ikinyoma. Biriya bintu nubundi mpora mbikubwira nkubwira ngo bariya ni abesikoro. Aba besikoro birirwa babesha abantu ngo abana ngo babyaye hanze ngo ubundi Imana ngo niyo ibimubwiye ngo yumve ngo Imana ngo imuhaye ubutumwa ki ikinyoma. None se utuvugisha ukuri ukunze izo ngeso zinzeho nta Imana buriza bigaragaza kandi abantu basenga Imana ijya ibafasha ikabatabara. Niba utabyemera Imana izabigaragaza. Ndabihakanye rwose sibyo ni ikinyoma. Ntacyo reka twubahe Imana dusenge, dufashe dusenge. Reka ahubwo umva utangiye ibyo ngibyo utangiye kuvuga iby'abana n'iby'iki no gusenga n'ibiki reka ngembe nigendeye ariko ibyo bintu urimo kazi kawe uzabigumemo ibyo birakureba ni akazi kawe. Ariko Mana we wowe ukwiye kunsobanurira ibyo ntabasha gusobanukirwa. Jya umba hafi umugabo wanjye Imana izamuha agakiza. Data wo mu ijuru ujye wumva gusenga kwanjye umare umubabaro. Ja biteze fresh bana. Amakuru narebe pe. Biragenda. Ya, na biragenda pe. Ndabona wazindutse none. Usigaye uzinduka mu kazi se byagenze bite? Ibi ntabwo byoroshye. Ino minsi biragoye. Umutima uri mu kazi, umutima uri mu kazi rwose. Ahantu dutegerereza imodoka ubundi najyaga magutanga. None dore wahananze. Bana. Rwose sigaye ngerageza kuva mu rugo kare. Terwa n'iki? Mu rugo rero, mu rugo ibibazo biri mu rugo ubona wa mugabo we ubu rwose umva bingeze hari umugore ibintu byandajya gusenga ndasenga bya ibintu byo mu rusengero ibintu by'Imana mu rugo wanjye byabaye ibindi bintu. None se ubundi wowe muguriza iki kujya gusenga? Ariko ubundi kujya ubundi guhora mu rusengero nicyo gituma Imana ikwemera. Rero namubwire wa mugabo inshuti yanjye. Yego. Ibintu by'Imana hari ukuntu bikoramo. Kandi bigakora mu buryo twebwe tutazi. Yego. Nubona niba ujya uhora umubuza kujya gusenga utabyumva ukumva urabirwanya. Yego. Uri uzisanga urwanya Imana wowe utabizi uzi ko ubuza umugore wawe. Noneho nuyirwanya izagutera kandi izagushyira hanze. Bwa buntu iyo dukora tunyuze inyuma kuri izagenda itangiye gushyira ku mugaragaro. Buhoro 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 ndakubwira ngo wowe buriya niba nasenga umwihorere muha amahoro ye kugira ngo iyo Mana utagirana ikibazo nayo kuko nugirana ikibazo nayo izagushyira ku karubanda. Nabo kuwa mbere nagiye, kuwa kabiri nagiye, kuwa gatatu nagiye muri repetisiyo, kuwa kane ngo bateguye ngo icyumba ngo urusengero ngo rufite ngo amasengesho yo kwiraramo, kuwa gatanu ngo ababyeyi basenze, kuwa gatandatu ni repetisiyo, ku cyumweru n'amategeko. Urumva wowe ibyo ngibyo wakihanganira mwa? None se wowe abagukorera aragenda agendesha amaguru yawe wowe? Ntabwo agendesha amaguru yanjye ariko kandi bagomba no kugira n'umwanya wo kuba ari mu rugo. Reka nkubwire ibyo nakubwiraga. Niba wumva ibyo bintu bikuremereye kandi umugore ukabona arabikunze wangiza si uko byagenze. Nashatse kumurwanya. Nshaka kugenda nyine muhuza nkamurwanya ibiki. Noneho najya kubona najya ahantu nkajya kubona nkabona umuntu araje akambwira ya mabi yose tujya dukora batazi. Urumva arabimbwiye none nkaba karabaye. Noneho umuntu wese akumbwira ngo kandi Imana ngo imaze igihe ibikubwira ibyaha byawe wanga kubyumva. Arambwira ngo noneho uzabishyira ku karubanda. Ya mabi yawe. None ndavuga ngo urakina nawe. Reka umugore asenge. Noneho ntabwo uzi ubushize. Warandaba. Icyagiye ndabona gahunda bakureba cyane ureba nk'umugabo areba ibyo kurya by'umwana. Mbuze aho ndeba, mbuze uko. Muri aho ushize.